Bakirisitu bene data rero, akanoko ni akaga. Mpuye n'umuntu anguriye akanyama, none ndi kubona biri kugorana, uzi ko mukomere cyane. Naje ni Pasiteri Kazungu. Nubwo nawe ni ikibazo cyo kurya inyama nyinshi, ariko ntacyo bitwaye. Uwiteka akomeza abaha umugisha. Abatanze subscribe, mukomere cyane. Nanjye naje nubwo namanje kunyura mu kabara, bakamanza bakanamo agacupa n'akantu k'akabenzi, abisilamu ntibasohoke nimba batangiye kurakara. Okay. Ubutaha twarebye ibyerekeye Kayini na Abeli, tureba ukuntu batanze ibitambo, Kayini bakamwangira igitambo cyiwe, akarakara akica Abeli. Kayini birangira avumwe. Uyu munsi tugiye kureba ese urubyaro rwa Kayini rumeze rute, byagenze bite? Ntabwo rwaravumwe cyangwa nawe urimo sha, nawe wasanga urimo. Haleluya, amen. Amashi menshi, amashi, amashi. Erega muje mu Uwiteka icyubahiro n'amashi menshi, mwishimye kandi kuko niwe waduhaye ibi byose turi kubona: umwuka, amashimwe, ibirenge, ibibiriya byose ni Uwiteka. N'aka gafaranga mfite hano ni ak'Uwiteka. Okay. Urubyaro rwa Kayini niwo mutwe w'amagambo. Nuko Kayini ava mu maso y'Uwiteka. Kayini agira ute? Ava mu maso y'Uwiteka, atura mu gihugu cy'i Nodi. Mu gihugu cy'i Nodi niko mvuze, mu ruhande rw'iburasirazuba rwa Edeni. Ntabwo yagiye kure cyane, yatuye impande yaho se yagize ute? Yakorewe cyangwa se yaremewe, mu burasira bwacyo Edeni. Kandi Kayini atwika umugore we inda, abyara Henoki, yubaka umudugudu, awitirira umwana we Henoki. Kayini yatwitse inda umugore we, abyara umwana amwita Henoki, n'umudugudu we awita Henoki. Biri kugenda birasobanuka. Henoki abyara Iradi. Amaye ngeri ziri kuvurura. Ya yacyo bitwaye. Henoki abyara Iradi, Iradi abyara Heyeyeri. Mehuyayeli abyara Metushayeli, Metushayeli abyara Lameki. Ya zayobye nabonye. Lameki arongora abagore babiri, umwe yitwa Ada, undi yitwa Zira. Abo ni abagore ba Emeki babayeho. Ada abyara Yabalu, abasekuruza w'abanyamahema baragira inka. Ya Ada abyara Yabalu, aba abasekuruza w'abanyamahema baragira inka. Uwo ni Yabalu. Murumuna we yitwa Yabalu nanone se, abasekuruza b'abacuranzi n'abavuzaga imyirongi. Okay, Nazira abyara Tubarukayini, umucuruzi w'ikintu cyose. Gikebeshwa cy'umuringa n'icyuma. Uwo yabaye umucuruzi w'ibyo bintu. Mushiki wa Tarabayukayini yitwa Nama. Turakomeje. Lameki abwira umugore we ati, abagore be nawe, Ada na Zira: "Nimwumve ijwi ryanjye. Bakarameki, nimutegere amatwi amagambo yanjye. Nishe umugabo muhora kunkomeretsa." Okay. Lameki yabwiye abagore be ati: "Nishe umugabo muhora kunkomeretsa, nishe umusore muhora kuntera imibyimba. Niba Kayini azahorerwa karindwi, ni ukuri Lameki azahorerwa inshuro 77." Niko kuri. Kangasubiremo aka kantu: niba Kayini azahorerwa karindwi, ni ukuri kandi Lameki azahorerwa inshuro 77. Okay, ubwo aba bose twumvishe bakomotse kuri nde? Kuri Kayini. Turaje tumenye ngo Seti ninde. Ako bari kutubwira ngo tugiye kureba urubyaro rwe, turareba urubyaro rwe tutazi Seti? Turaje turebe urubyaro rwande? Rwa Seti. Ntabwo twamwumvisha haruguru, ariko biraza gusobanuka. Mwebwe mukande subscribe, ndaje gato.